Uze kuba ureba aho ugiye kugwa. And you just Hanyuma areba mu bafana, abona rufite icyapa cyanditseho ngo "Shyingiranwa nanjye", "Marry Me", ya ndirimbo yabo. Say yes. Vuga yego. Hano hari umugabo utazi n'ibintu by'abahanzi w'umwarimu, ni mensiye kuri primaire, école primaire de Gatsata. Ni umwarimu wibereye hano. Why not? Kubera ikihuya urebe. I'll marry you. Ndashyingiranwa nawe, wowe ndashyingiranwa nawe. Nyagasani, papa, ngo bagiye gushyingiranwa nawe. Mu bafana umugore yahise arakara. Ureba icyemezo cyo kuba umuntu afite depression ibyo gikoresha. Yanze umusore ku munsi w'ubukwe. Genda, ngo bagiye kurongora wowe. Nyagasani, umugabo dore ngo baramusunika, ntazi ibibera hano mu bahanzi cyane. Hano ni gutya mu bitaramo mubayeho. Ubwa mbere aje mu gitaramo, ni ubwa mbere aje mu gitaramo. Bahise ageze mu gitaramo asanga umuhanzi bari bagiye kurongora, ikigoryi cyari kigiye kumurongora cyamuciye inyuma. Umuhanzi kubera depression n'umujinya ati: "Ndahita nshyingiranwa n'uriya muhungu uri hari." Uriya mufana ntabyo azi, n'uyu muhanzi ntawe azi. Ni nkange iyo ngeze mu bitaramo nta muntu n'umwe mba nzi, icyamamare mba mpabona ni Rocky gusa. Nyagasani, abafana barumirwa, agiye gushyingiranwa n'uyu mugabo. Urebe ukuntu voka yibwa imanuka ihiye. Uyu mugore abantu bose, isi yose ihora imurota, Jennifer Savimba.